Tangira serivisi si uri umukene ko ijambo ryawe ritumvikana. Aba baturage twaganiye nabo bavuga ko guhabwa serivisi mu nzego za leta bikiri hasi kuko usanga izo serivisi zihabwa bifite ndetse nibatinye no gukoresha ikimenyane. Bavuga ko bibaye byiza leta yashyiraho itsinda rishinzwe kugenzura imitangire ya serivisi kugira ngo irusheho kunozwa neza mu nzego za leta. Nge nari ntuye mu mudugudu wa Kanyiranganje, mfite umwana w'umukobwa ufite imyaka 19. Umwana yagiye kwiga mu ishuri ry'imyuga i Butamwa. Yari yoherejwe na AR. Bariga biga amezi atatu, babahaye imashini. Maze kubaha imashini, bayizana umwana yari yatangiye kudoda. Bamubwira bati rero, imashini yawe tujye uyizana tuyikubikire bigeze hagati. Biga inama yo kugira ngo imashini bayimuhuguze. Ariko kubera ko abo bakobwa njye bari bandenze ubushobozi, kandi njye ngaragara nk'umuntu wo hasi, yanga kugira ngo hari yite atiteranya nabo, kuko njye ntagaragaraga muri bo. Havuga bati nyine iriya ni indushyi nyine nta kintu ivuze, barangije nyine banga kungira mu rubanza. Ariko mu by'ukuri imashini yajyanywe n'abo bakobwa. Je nagize ikibazo, umwana yaje kugwa ameningasire. Noneho ngeze ku bitaro bya Nyarugenge hano hepfo bibishyashya. Ngezeyo umwana yari yavunitse kugira ngo bamwakire cyari ikibazo. Abantu benshi baba bari kwijujuta kubera nta serivisi nziza zihaba. Uragenda bakakurangara nawe ubona bizengurukaho, muganga acaha undi acaha, ukabona mbese nta shusho bifite. Ntabwo bita ku barwayi. Abaganga baba bahari ubona ntacyo bitayeho, ugasanga bakoze akagurupa abaganga barimo bariganirira, wababwira ati mwamfashije, ukabona nyine bakavuga ngo madanga icara hariya ngo turaje tugufashe. Bibere mu matelefoni mbese ubona ntacyo batazi icyabazanye, kandi baba babona ababagana ari benshi. Mu bijyanye no gutanga serivisi nziza nuko bajya bita ku bantu, umuntu wese ugiye abagana akaba akumva ikibazo cye kandi bakamukurikirana. Ntibamurebe igihagararo cyangwa bamurebe intambuko, bamurebe uko ari, bamufate uko atari. Kuko niyo haje nk'umuntu nyine ubona ko akurushije ubushobozi, niwe ahita amuhamagara. Binaje gusanga ibintu no kwa muganga hari gukoresha ikimenyane, kuko ahita akudepansa uwa abona azi umuhaye akantu cyangwa bari kuvugana, ariko wowe yabona nyine uraho usuzuguritse akakwihorera atitaye ku buremere bw'uburwayi. Abantu tujya gusaba serivisi bajya baha agaciro nk'uko yaha agaciro umuntu undushije ubushobozi, nanjye agomba kumpa agaciro kuko nagiye mugana kandi biri mu nshingano ze. Serivisi yo kugira ngo baguhindurire amazina ku irangamuntu yanditse nabi cyangwa imyaka babyishe, sibyo? Ugasanga haje umuntu uri overconfidence, nimba bareba akabonamo nk'iki akinjira bakamuhereza serivisi nziza banaseka zinagoye kukurusha, ugasanga barazikoze. Ese bari gukora akazi kabo neza? Ni ibibazo noneho kubukene egare serivisi nayo cyane cyane umubyo noneho ngo urasa nabi. Mana nyagasani, bya gusaba kujya gutira kugira ngo usabe serivisi rwose, mutubabarire. N'abandi bibazo nk'ibi barabitanga, mudufashe nimba n'ibisubizo mutanga mubitanga ku bitaro bya Nyarugenge hano hepfo. Umva bya byiza muhageze. Ariko ikintu kijyanye na serivisi, nimba ari abakozi bashyashya bagashyiramo abakozi batamenyereye, nimba ari ibiki, nimba ari uko ari bato, ntago mbizi. Bajya bashaka basupervayizinga bakareba izo serivisi z'abantu batanga, sibyo? Twavuganye nabo muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu kugira ngo batubwire icyo bateganya gukora mu nzego zimwe na zimwe zivugwamo gutanga serivisi zitari nziza. Baduha umunsi w'ejo ko aribwo twazahura tukaganira kuri ingingo y'imitangire ya serivisi. Mu buzima bwacu bwa buri munsi, aho tugana dusaba serivisi, buri muntu wese yifuza kwakirwa neza ndetse no guhabwa serivisi nziza. Gusa nubwo leta ntako itagira kugira ngo bijye mu ndangagaciro z'umunyarwanda, usanga hari bamwe bikomeje kugenda biguru ntege, ku buryo bavuga ko urugendo rukiri rurerure mu mitangire ya serivisi yaba atibeshye. Ntago bita ku barwayi. Abaganga baba bahari ubona ntacyo bitayeho, ugasanga bakoze akagurupa abaganga barimo bariganirira, wababwira ati mwamfashije, ukabona nyine bakavuga ngo madanga icara hariya ngo turaje tugufashe. Bibere mu matelefoni mbese ubona ntacyo batazi icyabazanye, kandi baba babona ababagana ari benshi. Noneho ndangije baje kunkorera saa sita z'ijoro. Ubwo umuganga w'ijoro uwamanywa wari umajije kumpa iyo transferi injyana muri rijansi, yarambwiye ngo umuganga w'ijoro arinjira ari wowe akorera.
ndangije umuganga nkamubwira umuganga ahita ambwira ngo agende uwigurira ibikoresho uze dukotera umwana ibikoresho ndabigura yari bira bintu ari amapamba bapfukishaho umwana nyine bakora sima nari nyifite nabo se mituweri bigura ni umuntu ubyikureye ibyo ngibyo ni umuntu ubigura kuri mituweri bagutuma nyine kujya kubigura muri farumasi yabo Okay ariko ukabyishyura kuri mituweri mituweri kazabyishyura udakoresheje yawe hanyuma ibikoresho narabizanye nabimugejejeho saa 12 arangije arambira ngo bubishyize hari abarasohotse aragenda ndamutegereza ngeze aho ndasohoka namwanganise muga kubona saa 2 zigeze umwana akaba arimo arasinzira nta n'igitanda mwamuhaye biragenda bite arangije arambira ngo hanungura abona ngo haruzuye ngo ntago ngo twamugani ngaho mu nkorere vuba ngenuye hafi muzamukane arambira ngo ndaje abarongera arasohotse aragenda nkomeza mbese mbona na service zihari hari abandi barwaye baryamye aho hasi barambuye ibitenge nkajya mbabwa nta kose kubera iki hano nta bitanda biba mu mwaryamishamo abantu arangije aratubwira ngo ibyo ntago ari inshingano zawe ngo ntago bikureba ndanyeje ndamugani bus ngiye nkoterera umwana ntaye umwana yaje kumushyiraho sima saa sita z'ijoro ndangije ndazamu izo saha no kujya kubarisha iki byose kandi izo serivisi zose aho ujya kwishyura aho ujya gufotoza hose niko bakurangarana ugasanga hatonze umurongo wagerayo umuganga wajya wagerwaho yagiye gukoreshwa akaba yagiye kuri telefone cyangwa akaba arasohotse numva iki gikwiye guhinduka mu batanga serivisi mbese ikintu cyagahindutseho ni ukwita ku barwayi babagana bagatanga muri serivisi muri rusange ibyo iyo kwa muganga ushyiremo nayo ariko no mu buzima busanzwe mu buzima busanzwe iyo yo kwa muganga iyo aba umuganga hari ababona ntakivuze imbere kuko niyo haje nk'umuntu nyine ubona ko akurushije ubushobozi niwe ahita amuhamagara binaje gusanga ibintu no kwa muganga hari gukoresha ikimenyane kuko ahita akudepansa uwa abonazi umuhaye akantu cyangwa bari kuvugana ariko wowe yabona nyunura usuzuguritse akakwihorera atiteye ku buremere bw'uburwayi n'ikindi kintu bo icyo bareberaho ni kurebana ikimenyane cyangwa yagahurirayo n'umuntu baziranye bakajya mu byabo bakaganira ukagera ukivovota hanyuma yarangiza aho yumva bishakiye akabona kuza kugufasha cyahindurwa mu gutanga serivisi ikintu mbona cyahindurwa mu gutanga serivisi ni uko abantu tujya gusaba serivisi bajya baha agaciro nk'uko yaha agaciro umuntu undushije ubushobozi nanjye agomba kumpa agaciro kuko nagiye mugana kandi biri mu nshingano ze rya hirya akongorera abantu akavuga ngo hari abandi batwaye imashini se ngo sibari aba niba mbyumva neza ni ukuvuga ngo yaraje abona ibimenyetso bigaragaza yuko izo mashini zitibwe hanyuma ariko kubera ko abo bakobwa ngiye bari bandenze ubushobozi kandi ngiye ngaragara nk'umuntu wo hasi yanga kugira ngo hari yite atiteranya nabo kuko ngiye ntagaragaraga muri bo nkavuga bati nyine iriya ni indushyi nyine nta kintu ivuze barangije nyine banga kungira mu rubanza ariko mu by'ukuri imashini yajyanywe n'abo bakobwa ikibazo cyawe cyagarukiye kuri seri komanda gusa ntabwo ngaho cyagarukiye ntibagikemura ntabwo bigeze bagikemura noneho nagiye kuregera umukuru w'umudugudu bari bamushyizeho ako kamwanya muri iyo minsi mikeya uwari uriho bari baramukuyeho bashyizeho abandi bayobozi ngiye kumureba ngo mbimubwire aravuga ngo ndinaniriwe ngo ntashye mvuye mu kazi bitinze ngo icyo kibazo ngo nzagera mu mudugudu ngo nkimenye noneho mu gihe bitinda ikibazo ikizibiti cyari kirimo guhora ikibazo gihora yarahageze asanga sima ariko kuko nayo nimukiye mu wundi mudugudu hangije arirebeshwa nyine abazi ukuntu amakuru yagenze hanje basanga byararangiye nyine byari bitinze byayimaze nk'icyumweru n'igice arangije rero ahita agenda imashini nyiheba gutyo kandi nari nayihawe na AL none umwana wanjye aricaye no ku ishuri ntabwo ubu ngubu akiga nabuze ubushobozi bari bamwimuriye muri nayini hariya munsi y'irebero mbura amafaranga yo kujya ku ishuri umwana arangije uwa gatandatu maze kurangiza uwa gatandatu amaze gukora ikizamini cya leta ahita ahabwa n'iyo mashini kuko agezemo hagati
atari yakora ikizamini yahise ajya kwiga ubutamwa nyine kubera umushinga ari wa none ubona ari iki wasaba leta mu bijyanye no gutangira serivisi nziza mu bijyanye no gutanga serivisi nziza nuko bajya bita ku bantu umuntu wese ugiye abagana akaba akumva ikibazo cye kandi bakamukurikirana niba mureba igihagararo n'ubushobozi niba mureba igihagararo cyangwa wamurebe intambuko wamurebe uko ari bamufata uko atari nubwo tuba tumeze gutya ariko Imana iratuzi niba ugize ikibazo bagukemura ikibazo nk'uko n'undi ukurenze ku bushobozi bamukemura niba ari ugukodeshereza nawe ukodeshwa mukemurirwa ikibazo kimwe dukemurirwa ikibazo kimwe dufate bafata abantu kimwe kuko bose Imana iyo yabaremye n'iyibazo Alani Nkotanyi Gashiramanga kuri Yongwe TV i Kigali.